Iyi ni imwe mu nkuru zababaje abantu benshi cyane ku rubuga rwa Twitter ndetse bakomeje no kugenda bagaragaza n'amarangamutima yabo muri rusange. Ni inkuru y'urupfu rw'umwana ukiri muto w'imyaka igera kuri 24 y'amavuko, akaba rero yaje gupfa yiyahuye nk'uko amakuru dukesha aba hafi bo mu muryango we bagaragaza ko yapfuye yirashe. Bigaragara ko ashobora kuba nyine yiyahuye akaza kwirasa. Hari nk'uwashyize nk'uwagize icyo abivugaho kuri Twitter, yagize ati umwana wa Fande ati yirashe ati yirashe, aza gushyiraho ifoto y'uyu musore witwa Shyaka Jesse. Ariko kandi ku rundi ruhande andi makuru yagaragaraga bigaragara ko yaturutse mu bahafi mu muryango we bagize bati urupfu rutunguranye, ati ku isaha y'isaa sita n'iminota igera kuri 15 nibwo twamenye ko mu rugo kwa Lieutenant Colonel mu Rwanda Shyaka Felix ko umuhungu we witwa Shyaka Jesse imyaka 24 ati yibye imbunda iri mu bwoko bwa pistoli ayikuye mu cyumba cya papa we ayijyana mu nzu yo hanze, ni ukuvuga muri annex yabagamo arirasa. Imvura yagwaga ati ababyeyi be rero bahise bajya kumureba, biba ngombwa ko bamena ikirahure kugira ngo bafungure bamusangemo. Basanze rero ngo yamaze gupfa, ati imodoka ya polisi yari itwara imirambo yahise iza kumutwara Kacyiru ku bitaro bya polisi kugira ngo akorerwe isuzuma nk'uko bagiye babigaruka. Yitwa Jesse rero mu myaka 24 akaba yirashe aza guhita ashiramo umwuka. Rero yababaje abantu benshi cyane ndetse bagira n'icyo babyibazaho. Hani washyizeho agatima ndetse n'amarira, agatima kamenetse n'amarira agira ati agaragaza ko atewe agahinda n'urupfu rwa Shyaka Jesse. Witwa DJ Wadenga yagize ati muramba bakubite ati kwiyahura n'icyaha. Undi akaba yagize ati ese biba byagenze gute ngo umusore ukomoka mu ryango nk'uwo yahure. Undi ati so sad to hear that, ati feel so sorry for her mom, sanga bigaragara ko ashobora kuba aziranye n'umubyeyi we umumama. Undi ati birababaje cyane ati ariko ndibaza yabikoze ashaka kwiyahura cyangwa n'ubumenyi buke ku bijyanye n'imbunda. Ese papa kubera iki asiga imbunda ati mu rugo adahari? Ati silas yolaha, imana yakire roho y'uyu mwana. Ati yo ajya ku rugamba se buriya. Undi akaba rero mu by'ukuri ni benshi cyane bakomeje kugenda bagira icyo bavuga ati depression zimeze nabi, ati nyamara indwara zo mu mutwe ntago ziterwa n'ubukene gusa, ati uwari wese yayirwara. Undi ati mugomba kumenyereza abana banyu ibibazo, ati mbese ukamuhangayikisha kuko nawe icyakugize umugabo nuko wakuze uhangayitse, ujye ushaka utuntu ati duto byibura mukanga. Ati ho have rero ati nibave mu mayoga, ati nibimoji, ati nuburaya. Undi ati nta kundi kwera, ati rest in peace, ati umwaka uzamuremure, ati ubona akiri kare pe, ati umwaka uzamuremure ubona akiri kare. Undi ati izi ni ingaruka z'ibyabwenge, ati rest in peace. Undi ati imyaka 24 ati yari akiri muto cyane kabisa, ati water loss, ati n'iki gihombo gikomeye cyane, ati ku muryango ndetse no ku gihugu muri rusange, ati depression is real. Ndati mu by'ukuri ati birababaje cyane. Ni benshi rero bagiye bagira icyo bavuga, ati yarebaga ko imbunda ikora atahari aba afata, ati yageragezaga kureba ko imbunda ikora. Ati Jesse Shat nta kundi kabisa, ati filime zizarikora, filime zizarikora. Nawe se kandi turabyita depression cyangwa yarimo ayikinisha? Ariko umusore ati imyaka 24 ntabwo yakabaye atabizi iby'imbunda ikora. Ati gusa nyagasani amworohereze cyane. Ati murambo ati depression is real. Ati mbega inkuru ibabaje cyane. Ni benshi rero ujye kuri comment ni nyinshi cyane, wenda dusa nkaho tugana ku musozo w'iyi nkuru. Ati hanze hari depression ati kandi ntabwo mugomba kubihuza ati n'ubukene, ati none se nk'umwana wa Lieutenant Colonel ati yarabuze iki? Ati ubwo ni depression nyine ati kandi ati hanze zirahari ni nyinshi cyane, abantu bafite ibibazo byinshi cyane bitandukanye, ati Satani n'umugome. Ati gusaba ababyeyi bihangane cyane nta kundi, ese yumvaga ari
tumurengwe uryana nk'inzara ati uwo muzimu ashe ati so sad kabisa ati rest in peace ati birababaje cyane depression sha ati undi ati pole sana ati harabana banduzwa sida ati bakabura uko biyakira ati nizere ko nibura atari byo ati umwana muto kwiyahura aba hari ikibazo cyamunaniye ati kucyakira ati nkababo nkati nkababo mu bakire bo yumva ari inkuba imuguyeho ati pole sana. Munyandi makuru akomeje kugenda havugwa basubiye inyuma gato bagaruka umunsi guverinoma yise iy'abatabazi yimukira igitarama genocide ikaza umurego ari abayobozi mu nzego z'ibanze ndetse n'abakoze genocide yakora abatutsi mu yahoze ari komine Nyamabuye ubu ni mu karere ka Muhanga. Bavuga ko igihe guverinoma yise y'abatabazi ngo yimukiraga i Murambi ya gitarama ariko abatutsi benshi cyane bahise bigabizwa n'interamwe ndetse abajandarume baricwa cyane. Nyuma y'urupfu rwa Habyarimana Juvenal wari perezida w'u Rwanda mu gihugu hose hatangiye mu buryo bweruye genocide yakorewe abatutsi, ba burugumesitere baza komine bashishikariza gushyiraho bariyeri ndetse no kwica umututsi bamwita umwanzi w'igihugu. Muri komine Nyamabuye wari burugumesitere witwaga Harerimana Thomas yakoresheje inama abayobozi ba serire wagereranya n'akagari bimuso none na segiteri wagiranye n'umurenge ababwira ko inkotanyi atari abanyamahanga nk'uko bivugwa ko ahubwo ari abanyarwanda bimwe uburenganzira bwabo bakirukanwa mu gihugu bakaba batashye iwabo. Hatanga imbabazi Augustin wari umuyobozi wa Serire Kirimahwa muri segiteri Gatenzi yabwiye ikimakuru rya Kadomo Konti cyeshe makuru ko ibyo babwiwe na burugumesitere Harerimana byo kutagira umuturage bashyira kuri bariyeri ngo babishyize mu bikorwa muri Serire yarayoboye. Harerimana ese ayegura hashyirwaho burugumesitere witwa Ruzigana Emmanuel wahoraga ashishikariza abahutu kwica abatutsi ndetse kandi akanagenzura ku biko bikorwa. Atanga imbabazi wavutse mu mwaka w'1957 avuga ko uko bari bane muri komine ya Serire ngo bigiriye kuri bariyeri zari zashyizweho ndetse kandi muri icyo gihe genocide yakorwaga nabo muri Serire zirimo abaheza nguni b'abahutu gusa. Tariki ya 11 Mata mwaka w'1994 masaha ya saa 5 ashyira saa 6 z'amanywa abari batuye muri komine Nyamabuye ngo babonye ibifaro bibiri n'abasirikare berekeza ku kigo cya Ruyam kuri ubu ni RMI cyatorezwagamo abayobozi muri komine. Atanga imbabazi ati guverinoma yise y'abatabazi igeze ahatwebwe ati twari turi kuri bariyeri ati baduceka kuko ati burya abantu bazi gushishoza ati cyane batubonaga uko nta baturage twigeze dushyira kuri bariyeri ati bagatangira kwinuba bahita bashyiraho umutwe w'interahamwe ariko kandi babura ukuntu batwimura kuko natwe twarabategetsi. Uti rero bahise bazana abajandarume ati kugenzura izo bariyeri ati kandi hano ati baricaga cyane bitewe ubwoba ati biteye ubwoba ati nuko baza kuturega ati hari umuntu witwaga Diogene twahirwa w'interahamwe ati wari ufite grenade afite abarinzi ati araturega ngo turi ibyitso ngo dutambutsa abantu ngo ntacyo tumaze ngo ntabwo dushyira abantu kuri bariyeri. Leta yasishyiraho imodoka ishinzwe kugenzurira kugemurira izo nterahamwe ati bahita bakura kuri bariyeri abayobozi ba Serire ati bahashyira abajandarume n'interahamwe ati bafatanya kwica abatutsi muri komine Nyamabuye yose. Inararibonye muri politiki y'u Rwanda Boniface Rucagu yigeze kandi gutangaza ko mu byatumye guverinoma y'abatabazi ihita ishinga ibirindiro muri Gitarama ngo byari kugira ngo bashobore gukangurira abahatuye kwica abatutsi. Ati igihe bari bugarijwe n'urugamba rwa FPR Inkotanyi baravuze bati mu majyaruguru n'ahandi ati baratwumva ariko nimuze tumanure guverinoma tuyishyire mu Banyenduga ati none b'Abanyenduga baguruke bakangurire bene wabo gukora genocide bica abatutsi ati kuri njye babikurikiranaga ati niyo mpamvu abarokokeye genocide ikabwayi. Bavuga ko mbere yuko iyi guverinoma igera i Murambi abatuye batumvaga neza ibyo kwica abatutsi ariko ngo inama z'abayobozi kuva kuri komine gusubiza hasi ngo zakoreshejwe mu gukangurira abaturage gukora genocide. Amateka agaragaza ko abatutsi benshi cyane bo muri prefectura ya Gitarama Gikongoro na Butare ngo bishwe mu matariki ari inyuma ya tariki ya 12 Mata mwaka w'1994.